kwicara mu nshuti zawe bakavuga uruzungu ntugire na kimwe utoramo nuko hari ibanga bakurushije utamenye bagutanze kumenya ishuri Action Driving and Language School reka nanjye nkwibira ibanga gana ishuri ryacu Action Driving and Language School ubashe kwivugira indimi nk'uwavukiyeyo igifaransa icyongereza igiswahili n'igishinwa kuri baba ndi mwifuza kujya mu mahanga namwe tubafite impamyabumenyi cyangwa se certificate nka TOEFL IELTS DEF na TEF nabakeneye kwiga computer ntabwo twabibagiwe Action Driving a Language School kwigisha amategeko y'umuhanda kubashaka provisoire kwigisha gutwara ibinyabiziga kubashaka permit kandi mu gihe cyacitse ni musenge mwitorero birakomeye abantuzi barahanura ese kibabyita byacitse nyine bayita babyita byacitse kandi naho yabayo iturutse ku mana n'eso ntibyacitse taracitse ubusa iyo umuntu yicara atarageza igihe cyo kwicara ubusa abantu bicaye bari muri pasiyo bicejwe n'imyaka yabo mike ariko n'ese imana nimbivuga ngo ni musenge birakomeye mwitorero ukayimefiye isigari igukubitisha ibyo yavuze ukabipinga ku nkuko imodoka utayishyizemo insasi takuviraho ntabwo itorero rishobora gukora ritari mu mwuka wera kandi hatari umwuka habo mubiri ntabwo umwuka n'umubiri bijya bivanga oya umuhanuzi agahanura ati ibikomeye biraje iryo jambo umuntu akabizira umukozi w'Imana mu rwego rw'uwari we wese abimenye nange mbimenye umukirisitu abimenye nange mbimenye mu mpande zose hagati y'abayobozi n'abayoborwa bagira ibintu bakosora bisubireho kuko no abakirisitu barukuntu bagiye banyerera umwuka wera ubavaho nitwisubiraho tugasenga amasengesho yo gusaba Imana imbabazi tukayicira bugufi tukayinginga ngo umwuka wuduhe ntabwo Imana izawutwima Shuti bakunzi ba Mama Charlene Official twizere komeze neza cyane kandi mugwe neza cyane mu bice murimo bijye bitandukanye by'isi tubahaye ikaze abari Burayi abari muri Amerika abari muri Oceania no muri Asia n'abari muri Afrika ariko by'umwihariko abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda n'abaturanyi bacyo mwese tubahaye ikaze kuri Mama Charlene Official tuje mu kiganiro hakorwa iki twagiye tubana mu kiganiro menya nibi n'ibindi biganiro bijye bitandukanye hanyuma rero hakorwa iki nicyo kiganiro tujemo mama Charlene tuguhaye ikaze unasuza abakunzi bawe bakunzi ba mama Charlene official aho bari hirya no hino bajye bakora subscribe bagakora share bagakora na comment aho bari hirya no hino okay abakunzi banje ndabashuhuje cyane ndabashuhuje mu izina rya Yesu kandi ndabahobeye abakurikirana mama Charlene official abakomeje kutwandikira aho hasi kuri comment n'abakomeje kuduha inama n'ibitekerezo mugenda muduhamagara mutwandikira no kuri WhatsApp turabireba kandi tubiha gaciro ndetse mwobawe rero ndabashuhuje abari mu gihugu cy'u Rwanda n'abari mu bihugu by'abaturanyi ndabashuhuje namwe abari mu bihugu bya Afrika no yeshi yatandukanye abantu abasirikare abapolisi bari mu bihugu bagiye gucunga umutekano namwe rwose turabashuhuje kuko mujya mudukurikirana turasuhuza abantu bari muri Amerika ruguru ni yepfo abari muri Australia abari muri Europe n'abari muri Asia namenye ko nabo badukurikirana abanyaziya turasuhuze hanyuma ndasuhuza na Isa Noel karibu jabo ndasuhuza na cameraman Levis muri abantu bakomeye abanyamakuru mujya mumfasha kugira ngo dukore ibi biganiro ndabubaha harimo Emmy hakabamo Joel hakabamo Imana yampaye umugisha undi hari ndamukunda mwubahwe rero muri abantu bagaciro mujya mu nteza imbere cyane muri uyu murimo kuko namenye ko nta ushobora byose ntabwo nabo umunyamakuru ngo mbe n'umuvuga butumwa mujya mufasha kandi nageze umugisha ntabwo apfa kwibikaho abantu bameze nkamwe n'umugisha ukomeye ufite abasore b'imbirizi n'ukuri kose rero murakoze hanyuma uyu munsi turaganira kuri hakorwa iki uratubwira topic tugiye kuganiraho kugira ngo isobanurire abagiye kuyumva ngiye tuyiziranyeho ariko ndagira ngo ubwire abagiye kudukurikira okay nk'uko twagiye tubivuga twabanje gukora ikiganiro cyitwa Kera nubu tugenda tubivugaho mu buryo burambuye kandi ntibyanarangiye
hanyuma duhita dutegura hakorwa iki nimba tumaze kugira ibyo tunenga no gutegura n'umuti inzira yo kugira ngo hagire ibintu bigaruka ubu turaganira muri hakorwa iki turi buvuge mu bindi bintu bikwe gukorwa ku kintu cyerekeranye n'umwuka wera turaganira ku kintu cyerekeranye n'umwuka wera kubera yuko umwuka wera ufite umumaro ukomeye mu itorero yego uyu mwuka wera rero ese waba ukiri mu itorero ese hari cyawusimbuye nibyo turi buze kugenda turebera hamwe muri rusange ubundi umwuka wera umumaro wawo nuwuhe ko tukiri mu gihe cya panikote mbere yuko tuza kuza twinjira neza neza muri topic yego ubundi umaragiki ubundi umumaro w'umwuka wera nuko tuyobora mu kuri kose twavuga mu bintu byinshi ko tuvuze ngo ugomba kutuyobora mu kuri kose kuko Yesu we yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo nguwo azababwira nibyo ntababwiye ndetse azabakoresha nibyo ntigeze mbakoresha agenda avuga amagambo akomeye ngo azajya yenda ku bya data kugira ngo ababwire yego bura rero umwuka wera mu buryo bwumvikana umwuka wera navuga ngo ni nka moteri cyangwa nesanse yitorero nk'uko imodoka utayishyizemo esanse itakuviraho ntabwo itorero rishobora gukora ritari mu mwuka wera kandi hatari umwuka habo mubiri ntabwo umwuka n'umubiri bijya bivanga oya umwuka ufite imikorere yawo n'umubiri ukaba ugira imikorere yawo ubwo rero niyo mpamvu tugomba kuganira ku mwuka wera ikintu kidafite amavuta uzareba ibiryo bitagira amavuta n'abatabirya arata so uko banga amavuta ahubwo bari gutinya kurwara hari n'abandi babara yabujijwe uzareba umuntu wakarabye ntiyisige asa n'utisize ariko uyu muntu yisize asa n'uwisize rero amavuta afite ibintu byinshi akora no mwitorera ayo mavuta izo mbaraga z'umwuka wera ni vitense ni moteri igize itorero rero ayo mavuta izo mbaraga z'umwuka zidahari vuga ngo ni itorero ntirihari uri kumva uyu mwuka rero abantu barawirukanye corona mbere yuko iza Imana yagiye ivuga amagambo akomeye mu nsengero uri kumva rimwe na rimwe kubera ibintu Imana yadutumaga n'amagambo akomeye yavugwaga harimo abaciwe bazira ibyo bavuze hari abanze kongera guhabwa ijambo hari abanze kongera gutumirwa babafatiye ingamba n'imyanzuro barababara baranarakara ariko ndashimira Imana ko n'ubundi ibyo yavuze byarasohoye wahaguruka mu rusengero ugahanura umuhanuzi agahanura ati ibikomeye biraje iryo jambo umuntu akabizira ni musenge ibikomeye biraje ibikomeye biraje ni muvome mubike ikabwira abantu ngo nibakunde kuza gusenga ibikomeye biraje ndibuko hari ubutumwa nari mfite hari ubutumwa nari mfite mbere ya corona yego mbere ya corona nabuhawe kera nyine Imana imbwira ukuntu abantu bari kwanga gusenga ariko ngo bazifuza gusenga ngo bakaburaho basengera ubwo Imana irabikubwira ukibaza isengero ziri muri uru Rwanda umuntu azaburaho asengera gute ariko ibyo bintu amaso yacu yagize ate yarabibonye rero ibintu abantu birukanye umwuka wera mu buryo bukomeye umuhanuzi agahaguruka guhanura nta n'ikintu aravuga umushumba akabwira pasiteri ati genda umucececeshe pasiteri akabwira mwarimu ati genda umucececeshe mwarimu akabwira diyakoni ati genda umucececeshe diyakoni uterekwa utarota nawe utumva ijwi winywera Siriduwire diyakoni wirirwa mu bagore nawe urabyumva yego akagenda ati ceceka umuntu akibwira ngo acececesheje umuntu kandi acececesheje Imana ni nayo mpamvu ubona ko ibintu byagiye bitwituraho ntago iyi corona ntago yari ikwiye kuza ngo itungure itorero iyo tubana n'Imana tukayiha ikaze na karibu iyo tubana n'Imana tukayiha umwanya ikavuga tukayemerera iyo ducira bugufi Imana ubundi Imana igiye kuvuga umuntu Imana ibikwiye kuvuga umuntu wese agahinda umushyitsi akunama agasengera umuhanuzi ati Imana umurinde kuvangirwa ariko Imana yaravuga ngo ukabona abantu bakanuye amaso ukagira ngo ibyo bintu bari kuvuga ntibabizi
ukagira ngo Imana iri kuvuga ntayo baze mbese ukabona ni ibintu wari woneho umuhanuzi ahaguruka guhanura ukabona bamwe bari sohokeye abandi kuri telefone abandi kongorerana cyokora ko ari dukabije hanyuma ako gasuzuguro ko gusuzugura abahanuzi kandi barimo umwuka wemewe ako gasuzuguro ko gucececekesha Imana wayo yarakatwituye birababaje kuba abantu dusenga twatungurwa na corona tugatungurwa n'agapfukamunwa kuko iyo dusenga cyari kubikereza wende kigomba kuza cyangwa ntikize kubwa gusenga ariko nibura kikazaza twaraguze udupfukamunwa leta ntibidutegeke ahubwo igasanga twarabimenye nakandagira ukarabe byibura ku rusengero twari kwibwiriza twari no kubyubaka mbere hanyuma abana tubaze impamvu tubyubaka tukababwira ngo Imana yacu yatubwiye ko ari icyorezo kigiye kuza ariko ibaze kugira ngo umusinzi atungurwe n'umukirisita atungurwe ibaze kugira ngo gitifa atungurwe na pasiteri wirirwa arara majoro birirwa basakuriza abaturage ngo barasenga maze leta twari ibyuma ngo leta irimo mubiri bura ni Imana yavuga giti n'ubundi n'urusaku n'ukwirwa musakuriza ntacyo mumaze ugasanga ugasanga gutungurwa kwa pasteri niko gutungurwa kwabandi ni gute sisengero zafunze zigafungurwa nyuma y'isoko ibintu byo nibite yagahinda kubera iki isoko ryakoze mbere isengero zigikinze nacyo tukibazeho urusengero ariko ni ikintu cyubahwa ni mu nzu y'Imana niko hitwa kuki leta yatanze uburenganzira bw'uko abacuruzi bajya gucuruza bakajya ibihe kuki twebwe batari baratwemereye ugira ngo se n'ubugome badufitiye nuko babonye ko izi sengero zacu nta musaruro ziri gutanga hari ubwo se leta ishobora kuryama igasinzira kubwa urusengero uko baba maso barinda abaturage no mu rusengero bamenye ko byacitse ni gute mu rusengero ibibazo tunanirwa kubikemura polisi kaza kubidukemurira ibi byose ni ingaruka zo kuzimya umwuka wera umwuka wera ni umujyanama umwuka wera ni umutambazi umwuka wera ni umucamanza umwuka wera uraburana umwuka wera uratuvuganira twarawirukanye ingaruka zo kutawugira turimo turazireba dusigaye dutungurwa nk'abandi bose nta mukirisito ari ukwiye kwambara agapfukamunwa ibi bintu ni ibihano turimo umukristo wambaye agapfukamunwa mu rusengero mbega ifoto niyo mpicaye mu rusengero ndeba agapfukamunwa konye n'abaririmbyi bafite nkareba agapfukamunwa twicaranye mu rusengero nkavuga inti Imana yaraduhamije nuko tutemera rero mwuka wera hari ibintu byinshi wagombaga gukora ariko twawutesheje agaciro ariko mukutesha agaciro natwe wadutesheje agaciro nimba hari umuntu abantu bose bihanagurizaho n'umukirisitu muri ibi bihe yego gute kuko agaciro dufite n'umwuka wera nta muntu wabwira ko iby'agakiza bifite umumaro kuko niyo barebye abagafite babona nta wurimo niyo mpamvu muri iki kiganiro hakorwa iki nibemerera umwuka akore kandi bemerera umwuka w'Imana ukore Imana yacu niza ije kwivuga mu bantu bayo tuyicire bugufi no mu mitima ibibone ariko iteka tuzajya dukubita abahanuzi dukubita intumwa dukubita ibyahanuwe natwe bizadukubita kandi aho bitugejeje harahagije ninde muntu wari uzi ko turere tuzavaho kujya ibintu byabaye ni ibintu biteye ubwoba uturere ngo byo ngo bayobozi bicare iki kintu ni danje cyakozwe niyo hagira ubihanura ukareba ibyo bamukorera bari kumukorera ariko Imana yavuze ngo uti nimusenge kuko mwitorero bigize gute birakomeye mwitorero nimusenge bari kumukorera icyungu uko biri kose ibikorwa ni byinshi hari byaba byagirira umumaro abantu twabivuga ariko nta mumaro byaba bifite wende kugira ngo tubivuge ariko si byari kuba ari byiza ntabwo byari kuba ari byiza kuko batashakaga umuntu uhanura byacitse ni musenge mwitorero birakomeye abahanuzi barahanura ese kuki babyita byacitse nyine bayita babyita byacitse kandi naho yabayo iturutse ku Mana ese ntibyacitse cyaracitse ubusa iyo umuntu yicara atarageza igihe cyo kwicara ubusa abantu bicaye bari muri pasiyo bicajwe n'imyaka yabo mike ariko nese Imana nimbivuga ngo ni musenge birakomeye mwitorero ukayimefiye isigari igukubitisha ibyo yavuze ukabipinga ubusa iyo dusenga nta kimana ari gukora iyo tuyumvira tukumvira abahanuzi
Imana yavuga iti birakomeye tukanafata ibihe tukayibaza ngo mana ibikomeye ni ibiki ariko umuhanuzi yarahanuraga kumwe umuhanuzi ahanura abantu bubitse umutwe barakanuraga amaso noneho kumwe umuhanuzi amara guhanuruka ba wamusengera twarayakanuraga imirimo ikabirarangiye bakamufata nk'ikigoryi nk'ikirofa ariko ibyo twagaraguye birimo kutugaragura utaremera n'ubundi azemera kuko nimba ari ikosa Imana itazakora ni ukureka umuntu yaremye Imana ndakubwiye ngo Imana izadushyira ku murongo kugeza ubwo tuzawujyaho ariko ikintu giteye agahinda na n'isaha niko bimeze umuhanuzi arahaguruka guhanura mu iteraniro bakamureba gutya agafuka ariko rero wa mana we ufite akazi nuko ugashoboye ubu koko na n'isaha baracyareba n'aba bahanuzi ni ibintu biri kutubaho ubu se wundi bazi imbere hari ibiki uko tutazi ko ibirunga bizaruka ko tutazi ko abanyagisenyi bazahunga uko tutazi ko imihanda yasadutse ntago tuzi ibindi bintu tubikiye kandi na kindi Imana ishaka irashaka ko abanyanyetorero bongera kuyubaha kandi nongere mbibutse nta kibazo Imana ifitanye na leta nta kibazo Imana ifitanye n'igihugu cyacu ikibazo Imana igifite ikifitanye n'abanyetorero abo yihereye ibisate by'amabuye byanditseho amategeko bakabikubita hase bakabijanjura ubu nababajije inyuguti nimwe ntibayikwereka ko babimenye ariko Mose yarabimenye asubira ku musozi ariko bo barabimenye ntibanasubirayo hanyuma hakorwa iki kintu kigomba gukorwa nuko tugomba kwisubiraho tugasenga amasengesho yo gusaba Imana imbabazi se abantu barimo barasenga ngo barasaba ububyutse ububyutse buvahe nibasenge baze dusaba Imana imbabazi abashumba bayibwire ngo tubabarire twarakurwanyije bayirambuye ho kuboko ariko warambura Imana ho kuboko ubundi abantu bazikubahuka bura ntubona ntinyuma umukozi w'Imana niyo mpamvu dateze kumbona kuri kamera nje kuvuga umukozi w'Imana naho yaba ari umupfu hari abapfu mbona bapfuye batangira no kutunukira ariko ni umupfu wa nyagasani amurema sinarimpari aho bahuriye simpaze ndabitinya kurambura ururimi ku mukozi w'Imana no kumuramburiraho ijwi kubera ko simbize ntuzi ibye nayo ntabwo mbizi none kwimugaburira ikamwambika ujya ngo yagutaye wakongera kurya kuba byibushye basa neza kwibacanira izuba kabagushiriza imvura umwuka ikaba itarabubaheza ikabarinda nk'uko indinda muramburiraho ukuboko nkandi rero abantu badatenye Imana nabareba ikenya ubundi Imana umuhanuzi ahagurutse guhanura Bibiliya iravuga ngo mubigenzure turabyemerewe ariko wibigenzuza umubiri wibigenzuza umubiri bazanamo ikibiribiri bazanamo umubiri bakazanamo amashuri ariko burya amashuri atarimo umwuka wera muri ibi bintu by'Imana amashuri agiraho akora ariko muri ibi bintu wapi niyo mpamvu rero ikintu tugomba gukora ducira bugufi Imana abahanuzi bamize iby'Imana yababwiye kubera ubwoba bayisaba imbabazi abantu barwanyije Imana iri kuvugira mu bahanuzi bayisaba imbabazi ab'Imana yabwiye bagashinga ijosi bayisaba imbabazi nitumara gusaba Imana yacu imbabazi tuyibwire ngo mana koko ibyo twakoze sibyo kuko ingaruka utarazi we nubwo ni umuntu ushobora kuba afite akabazo mu mutwe matubwire Imana itugarurire umwuka wera ntabwo umwuka wera ujya mu bivuzo ubuse umwuka wera iwusutse wajyahe aho ujya harogeje harasa neza pagefite imijinya nuwicajwe kugira ngo yisubireho cyangwa kugira ngo Imana imuhe mwihereka poze cyane ko kuyobora muri iyi minsi bitoroshye nawe afite umujinya impamvu yicajwe ubu haba harimo n'abari gutegura za kudeta haba harimo n'abari gutegura ukuntu bazahirika abandi n'uko bazabaniga ariko urumva ntabwo abantu bari no kwemera igihano cy'Uwiteka nibura nibaze dusaba imbabazi nitumara gucira ubugufi Imana tuyisaba umwuka wera tugarurire ibihe by'umwuka wera nibitaba ibyo nta muntu n'umwe ushobora kuyobora itorero adafashijwe n'umwuka wera ngo azabishobore ni ukuvuga ko uruhare rw'abayobozi cyane nibo wibanzeho rushoboke se abanyetorero bo barasabwa iki abanyetorero rero
Imana njya kuduhamagara nkubu Imana impamagara se naze je funze mu ipa kimwe na pasteur. Yampamagaye ngenyene banyobora barambonye ntibaza aho yankuye. Nanjye niyo mpamvu ntago gakiza kanjye gagomba gushingira ku mushumba. Ni nayo niyo mpamvu umukirisitu niyishakira Imana ku giti cye. Ikoresha icyo kimenyano yigirireho umugisha ubukuzuzi. Ntago Imana izatubaza iby'abashumba tutaribo. Cyo kore izatubaza uko tutabagandukiye nuko tutabafashe neza mu byo twari dukwiye. Umukirisitu rero nashebeke yirinda ibyaha kandi mu byaha abakristo bagira n'ibyaha byo kubayobozi babo. Hari abakristo banga kugandukira abayobozi wenda akamureba ngo ni umunyamubiri naho yaba umunyamubiri ni umunyamubiri w'Imana. Mugandukire, tanga amaturo, tanga icyacumi, nakubwira mu nama yizemo, nakubwira gahunda z'itorero zizemo, mugandukire. Wikirizwe, wigirire umwuka ku giti cyawe wera, ntabwo Imana izabura kubana n'abakirisitu. Kandi ikindi twibarebera tubasengere. Yitubasengere kuko nabyo ni ngombwa kubasengera tukabaragiza Imana kugira ngo ibintu bikomeze kuba byiza. Noneho uruhare ese inzego za leta zo zirashoboka ko zishobora kugira uruhare mu kugorora bya bintu by'Imana ngo kugira uruhare ubwo savuga ngo birashoboka kandi byarashobotse. Inzego za leta sahubwo zitahabaye erega Imana buri wese iramukoresha. Nk'ubu ibintu Imana inkoresha leta ntiyabishobora. Ntabwo ajya kubwira umupolisi ngo naze kuri kamera abwirize nka mama Charlene. Ariko burya hari ikindi gikorwa Imana imukoresha hamwe n'ipingu rye. Kandi impamvu nkubwira ngo Imana hari ibyo izakoresha leta nuko mbizi. Nuko mbizi ko no kuva kera yambwiye yuko hari ibintu igiye kuyikoresha. Yarabimbwembwezi buriya abantu bavuga ngo leta yivanze n'itorero ariko baransetsa cyane kuko leta n'abakozi b'Imana ibakoresha ibyo twe tutabasha. Njyewe shoboye kubwiriza nkababwiza umunwa ariko leta ibabwiza itegeko kandi njye mbabwije itegeko ntibanyumvira ariko leta yashyiraho n'ipingu ndetse n'amande. Niyo mpamvu rero leta hari ibintu Imana iyikoresha, yabakoresheje ibintu byinshi n'ibintu byose uzajya ubona bakoze ujye umenya ngo ni Imana ibahagarikiye kuko itabakinguriye uriya muryango ntibawinjira mu baca hese. Imana irabakingurira. Hari ibintu izakoresha abavoka, hari ibyo izakoresha abasirikare, hari ibyo izakoresha cyane cyane polisi, hari ibyo izakoresha polisi, hari ibyo izakoresha inzego zitandukanye za leta hanyuma bakajya kubitunganya. Ese mu minsi ya none ubona abakristo bitewe n'urugwego bariho bahagazeho rw'umwuka tugendeye no muri iki kiganiro iyo tuvuga hakorwa iki nuko tuba tugaragaza ibibazo bihari none tukaza dutanga igisubizo cy'icyakorwa tugendeye ku ijwi ry'Imana cy'Imana ikuganiriza muri rusange Imana ijya no kugwa iki kiganiro. Iyo urebye ubona abakristo icyo bakangukira cyane kumva ni ku ruhande rwa leta cyangwa ni ku ruhande rw'aba bapasiteri. Oya, ubundi se ku ruhande rwa leta leta hari ikintu itegeka abakirisitu kibi. Kandi burya leta nta n'ahantu ikunda guhurira n'abakirisitu. Ahubwo n'abayobozi bahura kandi abo bayobozi nibo bakwiye kuza mu itorero. Naho kugandukira leta no kugandukira uravuze ngo kugandukira leta no kugandukira icyo Kristo avuga. Twabonye ko ari abakozi b'Imana. Yego. Ariko hari uwo Imana yakoresha cyane bitewe n'iminsi turimo bagahita bakora. Bagahita bakora. None se ubundi leta igutegetse ibintu byiza ko bitagutegeka ubugome ubikoze hari ikintu byaba bitwaye. Aba bakristo bari kumvira cyane ku ruhande rw'abo bakozi b'Imana bombi nabahe cyane. Oya, ibyo ngibyo ntago mbizi, naba ninjiye mu kazi kagoye ntanashobora yaba banumviraga leta nibura. Ari leta ntibayumvira. Ari Imana ntibayumvira. Ahubwo njyewe hari igihe njye nibaza ngo ubundi uyu mukirisitu we naza guhembwa azahembwa nande. Hari umuntu ushobora gukorera leta ikazamwibuka. Hari n'uwakorera itorero rikamwibuka. Ariko hari abananiwe gukorera Imana bananirwa gukorera leta ntibakorera n'itorero. None se uri kuvuga ngo kumvira leta ko leta bashyizeho itegeko ry'uko dukora isuku mu rusengero. Sibyo? Yego. Hanyuma bari kuvuga ngo tuzakora isuku yo mu mitima yonyine iya hariya tuyireke. Isengero ziba zigikinze hanyuma se zikomeje gukinga uri bwunguke iki? Hari ibintu badutegeka byiza kandi bitufitiye umumaro ni ukubagandukira tukabumvira. Kumvira Imana yo hari ibintu Imana yaduhaye dufiteho amategeko.
bidakorwaho nicyoze nuko nayo batayumvira niki cyakorwa rero mu rwego rwo kugira ngo umwuka wera agaruke mu itorero watubwiye ko ari kimenyane muri rusange arimo arakoresha yego kugira ngo noneho aze kuba kumugaragara nakikubwiye nuko ari abayobozi n'abayoborwa buri wese nace bugufi ku giti cye buri wese niyibuka aho yavuye akagira ate akagwa umukozi w'Imana mu rwego rw'uwari we wese abimenye nange mbimenye umukirisitu abimenye nange mbimenye mu mpande zose hagati y'abayobozi n'abayoborwa bagira ibintu bakosora bisubireho kuko no abakirisitu barukuntu bagiye banyerera umwuka wero bavaho nitwisubiraho tugasenga amasengesho yo gusaba Imana imbabazi tukayicira bugufi tukayinginga ngo umwuka wuduhe ntabwo Imana izawutwima nta kindi cyakorwa n'ugusaba Imana imbabazi tugahindura n'imikorere n'ibikorwa byacu ibyari bibi tukabigira byiza kugira ngo Imana iduhe umwuka wera kuko Imana nta mwuka wera ifite wo gupfusha ubusa nyimba tubwiye ngo duhe imbaraga z'umwuka wera iraza kureba icyo twazimajije kuko ubundi umwuka wera ni imari itatumizwa mu mahanga ni umwuka uturuka ku Mana ntabwo Imana yazagifata umwuka wera tudaha agaciro yego aha tugenda tugana ku musozo w'ikiganiro noneho niki shobora kubwira abakozi b'Imana muri rusange n'abadukurikiye mbere yuko dusoza ngewe abakozi b'Imana n'abadukurikiye n'abakirisitu ngewe nabwira umuntu wese ngo niyiyuzuze nayo kugira ngo agire amahoro reka ndebe ijambo ry'Imana hano muri Yohana ibice byawo 16 umurongo w'8 ngubwo azaza azatsinda bisi abemeze iby'icyaha nibyo gukiranuka nibyo amateka iby'icyaha kuko batanyizeye nibyo gukiranuka kuko njya kwa data kandi namwe muzaba mutakimbona nibyo amategeko kuko umuntu umutware w'abiyisi aciriweho iteka umvira ijambo ngo mwuka naza sibyo uwo mwuka naza zadufasha gutsinda abisi abisi kubatsinda gutsinda abisi ariko uzi ijambo abisi sinzi waririmbye ngo abisi we abiduniya njye niko njya mbita nyari mushuti wawe te wahari uwo mwuka naza hazaba abantu bisi tuvuga abisi n'abantu baza bakicara mu itorero kandi ari abarozi abisi bicara mu rusengero bakajya bareba ubuhanuzi bwahanuwe bakareba n'abigisha bigishije kugira ngo barebe ukuntu babacisha umutwe abisi uwisi ntatinya kujya ikuzimu ntatinya no kuza mu rusengero abisi bajya mu makorari kandi banaroga abisi n'abagambanye abisi n'abatadushakira amahoro abisi n'abarwanya Imana abisi banga Imana bakanga n'abantu bayo uwo mwuka ariko naza hazabafasha gutsinda abisi ntabwo uwisi wamutsindisha inyama n'amaraso kuko nawe nibyo bimugize uri kumva wisi uramubwiriza akakubwira ngo banza wibwirize wisi uramubwira ngo Imana igira neza akakubwira ngo uzagende guhereho wisi uramubwira uti nyamuneka uru rugo rwawe urushakiye ibi aya matafari na n'izi beto rwakubakwa rugakomera tuzabanze ugira ute uzabanze wowe abo babita bisi ariko uyu mwuka yaje aherekeza ijambo twigishije agaherekeza impuguro agaherekeza uyu mwuka aremeza bisi arawe arabemeza hanyuma uyu mwuka rero udahari nta kintu kigomba gukorwa inama rero inama natanga ndashaka kubwira abantu bose abakijijwe n'abadakijijwe abanyetorero n'abanyagihugu Imana ikunda umwana w'umuntu aho ivi kagera hari ibintu niboneye mbona ko Imana ikunda umuntu yaremye uko yabasa kose naho yaba ari mubi gute Imana ikunda abantu yaremye kugunda abantu yaremye rero ibashakira ibyiza uko bwije n'uko bukeye niyo mpamvu ukuboko kubi kw'Imana kuturamburirwaho kugira ngo tube beza Imana izaturamburira ukuboko kwiza ariko twabaye beza
Ni nayo mpamvu nge mba nifitiye ubwoba mbwira abantu ngo banyemereye tugahindurwa na COVID-19 hataraza COVID-50. Bambabariye koko. Bambabariye bakaza tukarambarara tugatakira Imana tukayiririra tukayibwira tuti twemeye kibi cyacu n'igicumuro aho kugira ngo tufate icyaha twongeremo ikindi. Amuntu arafata icyaha kongeramo ikindi agafata icyaha kongeramo ikindi agafata icyaha kongeramo ikindi. Ndashaka kubwira abantu ngo Imana izaturamburiraho ukuboko kwayo kubi kubi ikurambure ku itorero ikurambure ku bantu izazana ibintu abantu batazi n'ibyo batatekerezaga kugeza ubwo umunsi tuzemera tukavuga ngo Mana tubabarire dufashe imyanzuro tutaravugira ijambo kuboko kubi kw'Imana kuzaba kuri twe. Nabagira inama yo kugira ngo dushake mu maso h'Imana tuve mu manjwe no mu mateshwa no mu matiku tuve mu bibi mu bupfu no mu bupfapfa duhindukirira Imana kugira ngo kuboko kwisumba byose kwiza kuramburwe ku bakirisitu kandi umunsi abakirisitu bahezagewe n'ijuru n'igihugu kizahezagirwa. Nongere nibutse abasenga babivanga ni mwebwe mu mwateje imitingito ni mwebwe mutuma nyiragongiruka ni mwebwe mutuma birabirunga bibiruka ni mwebwe muteriye imitingito ni mwebwe muteze imyuzure ni mwebwe muduteze ibyago ni mwebwe mudutera goma mu rugo Imana yo mwijuru ibifite umubabaro w'abakirisitu. Nta na rimwe Imana igira umubabaro w'abasinzi n'abasambanyi basanzwe mu w'abanyagihugu kuko zira n'impumyi zikabakaba no mu bisanzwe ntacyo bazi ariko aba umusinzi wo mu rusengero umusambanyi wo mu rusengero umusinzi w'umupasiteri umusinzi w'umushumba umusambanyi w'umubishop bari abantu n'abatera mwako izi korona nuko bidashoboka nyine. Muri leta ngo nukujyana ibimenyetso bari abantu leta yari kwe kubafunga uri kumva nuko ipingu ridakura ku icyaha bari abantu mundi nibo bateza ibi bibazo nubo n'imvura yaguye ngo amamodoka akagenda inzu zigasenyuka ntukagenda gushakishiriza ibintu ahandi biterwa n'abantu babivanga bo mu rusengero hego kandi kukomeza kubivangwa kwabo niko gukomeza kuduteza ibibazo nta bandi bantu bateje ibyago n'amakuba. Iki gihugu nta kibazo bifitaniye n'Imana ariko abagisengeramo babeshya Imana umuntu akitwaza Bibiliya akajya kugusha abagore n'abakobwa akabatera inda abandi akazi bakuzamo kandi ahagarara ku ruhimbi nibo rero bateje izinyatsi nibo batumye abanyagisenyi bahunga nibabireke nibabivemo igitsure kibi cy'Uwiteka kituveho naho ubundi iracyatureba nabi sha ndabibabwiye iracyatureba nabi iracyadupangiye ibindi bintu bibi biri ku mutima w'Imana amaso yacu azabireba ariko nibambabarire bamfashe two kuba batera mwako muri iki gihugu suka bakirisitu twabaye batera mwako ni gute igihugu cyacu kizamo ibi bibazo byose abantu nibisuzuma aho batuye ntago akagapfukamunwa ari herena ry'umurimbo Imana yatwambitse ni igihano kandi ibaze igihano umugore akora ikosa n'umugabo akabihomberamo hagapfukamunwa ushobora kukambara ugahananwa n'abanyamahanga ariko ubugingo bugasigara ari mu buzima kuko n'ubundi uyu mubiri uzababara ariko ubugingo buzabe buzima. Imana ibafashe Imana ibafashe bapasiteri bashumba babishopu bahanuzi bano mufite isengero bano mufata mikorongo murabwiriza Imana ibafashe muze dushaka umuti tuvumura igihugu cyacu twashyizemo imivumo mivumo yacu iri gutera abantu gucuruza gatatu mu cyumweru imivumo iduturutseho iri gutuma abantu imitingito ibatera ntago tuzi ibindi biri inyuma zaguma mu rugo izi nitwe twazizanye muze ducire bugufi Imana twarabeshye iyo tuba abasinzi Imana ikatumenya ko dusinda ntacyo twari kuba ariko twavuze ko twavuye mu kabari dusubirayo rwihishwa twavuze ko twaretse gusambana dusubirayo rwihishwa twavuze ko twaretse gukura mwinda ariko tubikora rwihishwa nicyo tuzira ukuri ni kwica umutumi n'ukuri kose nicyo tuzira kubeshya se nuhe musinzi se wo mu gihugu Imana ireba nabi nuhe muyobozi wo mu gihugu Imana ireba ijisho ribi waheye ko Imana ireba nabi abo ba bishop nabo bashomba bikingira ikibaba bakiyorosa Bibiliya bakiyorosa ubuhanuzi bakaba amasiharusahuzi bakaba barabaye abambuzi n'abanyazi
babaye abatubuzi bahombye igihugu imana barayihombya naye turamburira aho kuboko kubi ariko yarambuye kumwe nidukomeze zarambura biri mana ibafashe mana rero mana idufashe dufashe turengere ku kutayumvira no kutayubaha no kutagendera ku ijwi ryayo sinzi nimba wabasengera noneho reka nsenge reka nsengere bene wacu reka nsengere abakirisitu abakirisitu insengero zose n'abaziyobora babeho mu mugambi w'Imana dutanga umugisha mu gihugu mana ya Isaka na Yakobo mana y'ubutware n'ubushobozi Mana y'imbabazi n'imbaraga mana yambaye icyubahiro no gukomera Imana itarahaguruka ku ntebe y'imbabazi Imana irambura ukuboko kw'imbabazi buri wese agahezagirwa tuguciriye bugufi uwiteka muri aka kamya ni wowe umaze kutunyuramo kugira ngo dukore uyu murimo kandi si yose iri kukurikirana ubu butumwa mana ndasenze cyane komeza urambura ukuboko kw'imbabazi utunganye bidatunganyije mu mitima utuvaneho ukuboko kwawe kubi ugarura itorero rigaruke ugarura abakozi bagaruke udukureho icyaha n'igicumuro ukuri kibi mu bahanuzi ukuri kibi mu bapasiteri n'ababishopu ukuri kibi mu bashumba n'abarimu ukuri kibi muri ba potre ukuri kibi mu bagore n'abagabo udukureho ikibi imana kugira ngo kuboko kwiza kwisumba byose kuramburirwe mu mirima kuramburirwe mu bigega kuramburirwe muri stock kuramburirwe ku bahungu n'abakobwa bacu kuramburirwe mu bayobozi b'itorero n'igihugu kuramburirwe mu gihugu cy'u Rwanda kuramburirwe mu batuye isi bakubahira mu bihugu batuyemo kuramburirwe mu bihugu byabo kuramburirwe mu mishinga yacu kuramburirwe ku buzima no ku bugingo imyaka yacu yo kubaho yiyongere kandi uturinde imyaka y'imibabaro n'agahinda uturinde buturengere utabara abo wiremeye ubishaka mana tanga imbabazi bantu bawo bashoboze guhindukira no guhinduka mu itorero bigende neza no mu gihugu ibintu bimere neza ushyigikire mwama bagituye urambura ikiganza cyiza ku bayobozi ubuhanga n'ubwenge buturuka ku ijuru bubabeho kandi ubaho umusadu bashyigikire turangushimye ukore mu mpande zose kubari mu Rwanda no mu bindi bihugu bitandukanye irisengesho rigere muri Amerika irisengesho rigere muri Oceania irisengesho rigere ni muri Asia nirigere muri Afrika nirigere Burundi nirigende muri Kenya nirigere muri Tanzania nirigere muri Congo hari aha babanyamurenge nirihagere mana ku banyagisenyi nirihagere papa nirihagere mu ntara zitandukanye z'igihugu nirihagere muri bagitifu nirihagere mu bapolisi n'abasirikare nirihagere ku muyobozi wacu w'igihugu nirihagere risengesho ineza y'Imana no gushyigikirwa n'ijuru nibibe kuri twenda gushime ko twumvise mu izina rya Yesu amen amen mwakoze cyane mwese mwari mudukurikiye kubwa iki kiganiro cyiza cyane kandi kiri mu mwuka w'Imana kora subscribe ni mutara kora subscribe ubutumwa ubusangize mugenzi wawe busangize abo musengana hirya no hino cyane cyane kubanyetorero mwakoze cyane bye bye, bye.